Olivier, umukino mwarimu urimo gukinana na His Excellency, ndagira ngo mbwire imba mutima zawe cyangwa uko byari bimeze. Nabyakiriye neza, ni iby'agaciro ku bajenzeri b'Amavubi. Mu by'ukuri ku giti cyanjye njyewe nari mukumbuye kuko namuherukaga mu myaka myinshi ishize, ariko babimbwira bwa mbere nagira ngo ntibizaba ariko byabaye. Nabyakiriye neza. Mwakinanye n'abandi bakinnyi benshi barimo ba Jeje Okocha, abakinnyi mwakuze mukunda, abakinnyi mwarebeyeho muri generasiyo zanyu cyangwa se mukiri na batoya cyane, n'abakinnyi wenda nubwo mwari mu kibuga ariko hanze twabonye ari abakinnyi bafite ishaka, even wowe na Mulisa twabonye mugifite za forme, n'abakinnyi mentalite zabo zimeze gute, kuko ndakeka byanga bikunda mwagize umwanya wo kuganira nabo? Twaganiriye nabo harimo ba Jeje Okocha n'abandi, twishimye ko baje muri groupe yacu, ko nta nubwo twabitekerezaga ko twageze muri vestiaire bo baje nyuma. Mu by'ukuri ni abakinnyi bakinnye ku rwego rwiza rushimishije, buri muntu wese yakwifuza. Byari byiza mu buryo federasiyo ya hano mu Rwanda uburyo yabiteguye, natwe ikaduha umwanya wo kuba twahura n'abajenjeri na ba Jeje Okocha, tugahura na Mheshimiwa Rais. Byari byiza cyane. Sinzi, ngira ngo uyu munsi ntabwo hari abatari buryame. Guhura kw'abajenjeri b'u Rwanda, abakinnyi ba Eric, abakinnyi ba Jimmy Mulisa, abakinnyi benshi twagiye tubona, abatoza banyu nka ba Kayiranga, bamwe babaye abatoza hano mu Rwanda batoje abakinnyi benshi, byo wabyakiriye ute nka Olivier Karekezi, umwe wabayeho mu bakinnyi beza batsindiye ikipe y'igihugu y'u Rwanda ibitego? Ni byiza kuba wahura na Eric, ugahura na ba Batista, ugahura na ba Matheson, na ba Murangwa, ni abakinnyi twakuze tureba tunanakinana bamwe na bamwe, batubera n'abatoza. Ni byiza buriya, niyo mpamvu umupira ni ibyishimo. Mu by'ukuri twagira ngo tunashimire na Perezida Ferwafa n'abandi bakorana, bakoze ikintu cyiza, kugira ngo ntabwo bikunze kuba n'ibinongera, ngira ngo ntabwo bizaba hafi aha, ariko nibyo kwishimira. Iki gikombe urabona cyangwa iri rushanwa ry'abarejante, ndakeka umwaka utaha n'ubundi muzaba muhari, wenda tuzaba dufitemo na Gatete Jimmy, byanga bikunda kuko mukuronshinga iyi event yari ari hano mu Rwanda. Ukeka bizagarura cyangwa bizashyira ubumwe mu bakinnyi b'abarejanderi b'abanyarwanda ku buryo wenda mushobora kuguma ahantu hamwe? Bizaba ari byiza. Umupira burya n'ibyishimo, ni ambiance. Ni byiza ko tuzongera guhura na ba Gatete, nawe ntigiherukana uretse ko twabisikanye asa njyewe ngenda, cyangwa njyewe ngenda ngarukaza agenda asubira USA. Nibaza yuko na ba Desire, hari n'abandi benshi ba Sibo, ba Leandre, nibaza yuko federasiyo izareba uburyo ibyoroganiza abakinnyi bose tugahurira hamwe, tugahura n'abandi barejandere mu bindi bihugu twakuze dukunda, harimo na ba Zidane n'abandi benshi. Ngira ngo bizaba ari byiza. Wakoze cyane Olivier. Sawa, urakoze.